N'abakena tuzakubaka. Unywa inzoga yawe ukambika umugore, unywa inzoga yawe ugatunga urugo, maze uturanye na wa murokore arahiye n'ibyatsi mu ntoki ngo nyaboneka mwampa umuriro. Ese ko bo batanywa inzoga bakabura ikibiriti bakora, bayashyira he? Tuzayibona. Inzoga yawe ukagura igitenge ukagiha madamu, maze yamara kugikenyera agahura na ba barokore bagatangira bakamwibazaho ngo ese ko umugabo we yayamariye mu nzoga, ngo kariya gatenge yagakuye we? Kandi ntugapinga umuntu ngo ni uko akundaga kunywa inzoga, utazi umutungo afite iwe mu rugo. Ese bazakugenda aho bageze ryari, aho bagutegeye ko atariho bakubonera? Kandi amazi urupfu rutari rwazi yarujeru ry'umuntu, kandi ntirurobanura ngo uyanywe inzoga uyu ntayinywa, hoya. Umurokore abyuka kare kare akavuga ngo agiye gusenga, nawe agiye gushaka agasorekeza mu rusengero azicawe. Imana yaremye igitoki, irema igitoki cyo kuribwa, irema n'igitoki cyo kunyobwa. Ese ko abarokore bakivuguruza, Imana yakiremye niyo yibeshe se? Ureke tugana amazi urupfu rutari rwazi iyo ruje ntirurobanura ngo uyu ni runaka, tuzayinywa. Ngo ndirukamata mushoboro rwa mushobora iwacu bataseye sendeka. Ngo nagiye ku rusenga ibitugu ndabitigisa, imyambi ndayishyikiranya, abatwari hamwe ndabacaginga, maze agakobwa nikambonye kati gasimbuke neza kandongora gatogo ko mama. Rero imbeba yagiye ku rusenga irahanuka iyakubita mu ziko iti ibyago bigwira abagabo abagore bigaramiye kuba ntayakubise ku mukobwa ati dampe anjo n'abakena tuzakubaka. Unywa inzoga yawe ukambika umugore, unywa inzoga yawe ugatunga urugo, maze uturanye na wa murokore arahiye n'ibyatsi mu ntoki ngo nyaboneka mwampa umuriro. Ese ko bo batanywa inzoga bakabura ikibiriti bakora, bayashyira he? Tuzayibona. Inzoga yawe ukagura igitenge ukagiha madamu, maze yamara kugikenyera agahura na ba barokore bagatangira bakamwibazaho ngo ese ko umugabo we yayamariye mu nzoga, ngo kariya gatenge yagakuye we? Kandi ntugapinga umuntu ngo ni uko akundaga kunywa inzoga, utazi umutungo afite iwe mu rugo. Ese bazakugenda aho bageze ryari, aho bagutegeye ko atariho bakubonera? Kandi amazi urupfu rutari rwazi ya rujeru ry'umuntu, kandi ntirurobanura ngo uyanywe inzoga uyu ntayinywa, hoya. Umurokore abyuka kare kare akavuga ngo agiye gusenga, nawe agiye gushaka agasorekeza mu rusengero azicawe. Imana yaremye igitoki, irema igitoki cyo kuribwa, irema n'igitoki cyo kunyobwa. Ese ko abarokore bakivuguruza, Imana yakiremye niyo yibeshe se? Ureke tugana amazi urupfu rutari rwazi iyo ruje ntirurobanura ngo uyu ni runaka, tuzayinywa. Ngo ndirukamata mushoboro rwa mushobora iwacu bataseye sendeka. Ngo nagiye ku rusenga ibitugu ndabitigisa, imyambi ndayishyikiranya, abatwari hamwe ndabacaginga, maze agakobwa nikambonye kati gasimbuke neza kandongora gatogo ko mama. Rero imbeba yagiye ku rusenga irahanuka iyakubita mu ziko iti ibyago bigwira abagabo abagore bigaramiye kuba ntayakubise ku mukobwa ati dampe anjo.